wabyakira ute wabyakira ute ari nkawe wabyakira ute ubu none aha turimo turavugana kuri iyi saha no kuri uyu munota n'iyi segonda uri muranyumviraho wabyakira ute ari nkawe ugiye kumva ukumva ngo umugore wawe mama wawe cyangwa mushiki wawe bari bafashe urugendo berekeza ku hopitali hanyuma wajya kumva ukumva bibagendekeye gutye ari nkawe wabyakira ute reka mbavane mu rujijo ahubwo mbavire imuzini muzingo hanyuma mbanyurize mu amaso muri iyi nkuru irimo iragenda itambuka ni mu masaha y'igicamunsi cyangwa se ashyira igicamunsi aho mu by'ukuri imodoka yo mu bwoko bwa ambulance cyangwa se izo bakunda kwita inkeragutabara yarengaga umuhanda hanyuma yarangiza abantu bageze kuri batanu bose uyu mwanya turimo turavugana bakaba bamaze gukomereka ndetse bikomeye hanyuma rero nari ntangiye nkubaza ngo ari wowe wabyakira ute iyi nkuru uri murayumva ariko wajya kumva ukumva ni mama wawe wabyakira ute ari nkawe umugore wawe agiye ahagurutse ku bitaro runaka akorerwa ubutabazi ariko wajya kumva ukumva rwose ngo imodoka ya ambulance irenze umuhanda ngo kandi irabamaze cyangwa se irabahitanye dusibe no kuvuga gusa ngo barapfuye ahubwo gusa ukumva ngo barakomeretse ndetse bikabije mu by'ukuri ari nkawe wabyakira ute ni inkuru igira iti batanu bakomerekeye mu mpanuka y'imbangukiragutabara inkuru dukesha igitangazamakuru kimwe gikorera cyandika hano ku butaka bw'u Rwanda yagize iti imbangukiragutabara y'ikigo nderabuzima cya Nyabitimbo yarenze umuhanda igwa mu kabande ikomerekeramo abantu batanu bari bayirimo iyi mpanuka yabereye mu mudugudu wa Kabugarama akagari ka Kigwa umurenge wa Gitambi wa karere ka Rusizi birumvikana ni kuri uyu munsi nyine w'iki cyumweru mu gihe abandi bari mu materaniro bagiye gusenga mu gihe abandi barimo bagiye kwenjoyinga abandi bari bagiye kuryoshya aba bantu batanu bo nibwo inkuru yari irimo isakara mu matwi y'abantu bari bari hafi aho ngaho igira iti birabaye reka nkomeze mbanyurize mu amaso samunani z'igicuku nibwo iyi mbangukiragutabara yari ivanye abarwayi n'abarwaza ku kigo nderabuzima cya Nyabitimbo ibajyanye mu bitaro bya Mibirizi yarenze umuhanda igwa mu kabandi ni imbangukiragutabara iki kigo nderabuzima cyahawe isimbura yakoze impanuka ku itariki 3 z'ukwezi kwa 10 2023 mu by'ukuri igahitana abantu batanu barimo n'umwana w'imyaka 5 iyo mpanuka yabaye ku itariki 3 z'ukwezi kwa 10 2023 niyo yaguye mwabo bantu ariko umuyobozi w'ikigo nderabuzima cya Nyabitimbo Niyitegeka Gerard mu kiganiro na yagiranye n'iki gitangazamakuru yavuze ko iyi mbangukiragutabara yarimo abantu batandatu barimo abarwayi babiri abarwaza babiri na shoferi n'umuforomo ati umushoferi yatubwiye ko yarwanye nayo iramunanira igwa mu kabande turakeka ko iyi mpanuka yatewe n'umunaniro cyangwa umuhanda mubi kuko avuga ko yabanje kurwana nayo bakomerekeye muri iyi mpanuka bahise boherezwa ku ivuriro cyangwa se bahise boherezwa ku kuvurirwa ku bitaro bya Mibirizi ubwo twarimo dukurikirana aya makuru neza
umuyobozi w'iki kigo cya Nyabitimbo yavuze ko babiri bagiye rwose koherezwa ku bitaro bya kaminuza biri ihuye. Reka tuvuge ngo uyu muryango cyangwa si iyi miryango yagize ibi byago, ibi bibazo, Imana iyihe kwihangana, kandi twifurize cyane aba bantu gukomeza kumererwa neza, ndetse tunizera cyane ko abari hafi bari buze gukomeza kubafasha. Birumvikana rero muri ibi bihe bisoza umwaka wa 2024, ntabwo twabura kubabwira ko ari ibihe birimo ibitero byinshi bikomeye cyane, ndetse ku bantu basengaho barabizi ko aya mezi biba bibasaba ko bakaza ibihe byo gusenga. Aya mezi, ukwezi kwa cumi n'ukwezi kwa cumi na kumwe n'ukwezi kwa cumi n'abiri, ubusanzwe ni amezi abamo impanuka nyinshi cyane, cyangwa se ni amezi abarimo impfu nyinshi cyane, kuko iyo ugiye ukusanya amakuru neza ukareba muri benshi muziranye, uzasanga akenshi baragiye bitaba Imana muri aya mezi y'ukwa cumi, kwa cumi na kumwe n'ukwezi kwa cumi n'abiri. Ushobora kwibaza ute se aho ntabwo waba ukabije? Mu by'ukuri hari igihe abantu badapfa. Reka nkubwire ko nta gihe abantu badapfa, ariko nongere nkubwire ko aya mezi abarimo ibyago byinshi cyane bitewe n'imbaraga mbi abantu baba baragiye bakorana nazo. Sinatinya no kukubwira ko ubundi aya ari amezi yo gutanga ibitambo ku bantu bakorana n'imyuka mibi, ari nayo mpamvu iyo ugiye kureba usanga kenshi cyane mu by'ukuri hakunda kubaho ibibazo by'impfu ariko zitanasobanutse, kuko mu bisanzwe bamwe na bamwe turabazi, twagiye tubabona cyangwa se twagiye tunabana, ariko ukumva umuntu mu mezi nk'aya ngaya ngo arapfuye mu buryo udashobora no kumenya, mu buryo budasobanutse. Ariko reka mbabwire ngo ku bantu bitwa abakristo by'umwihariko, kiba ari igihe cyo kurushaho gusenga. Ya hanyuma nizere cyane ko mu by'ukuri mukomeje gukurikirana amakuru yacu uko akomeza kugenda atambuka kuri channel yacu Ubugingo TV 1, kandi tubizeza cyane ko n'ukuri nta gisibya n'andi makuru ari hirya yayo ngayo, tugomba gukomeza kugenda tuyabakurikiranira gatanu kuri gatanu. Hanyuma reka mbashimire cyane, nongere ngushishikarize gukanda subscribe utarakanda subscribe, kandi nkomeze kukubwira ngo by'umwihariko wowe ujye udusangiza ibitekerezo, ukareba muri comment cyangwa se handitse add comment, warangiza ukatubwira uko ibintu bibona, nuko nibyo twarushaho gukosora, ibyo twarushaho gushyira mu buryo. Reka nkubwire ngo nyamara umugisha mwinshi cyane ntukabure kuri wowe. Reka mbashimire cyane, mwari kumwe na JP Ubugingo TV, nubwo muri kumwe gatanu kuri gatanu. Reka tuvuge ngo naho ubutaha.